yaje munini kuyase gitugo ya ahawe kristi ntambara yaje munini gonyuruge tanye ukigunaka aye gonyuruge warunji warija wabayibendo chi ha ye mpore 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 waralaye mpore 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 waralaye yewe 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 imbyino zose za kinyarwanda aho ziva zikagira kwa sogokuru wenyine ahandi wazisanga urumva rero ibintu nkunda gukora siporo yo ni mu buzima bwanjye bwose ndumu sportife nakinnye kungufu nkina skate ntwara igare ntwara ibirenge ibintu byose dukorere nk'atanu kaga nk'iki se wenda nka kungufu hari igihe wenda ushobora guhura n'umuntu akagufata gutya akagenda gutwaye uretse kujya gutya ukamwiyaka nta kindi kere kubifashe nibwo nawe nta sogokuru nta muntu wamufata gutya nta n'umuntu wamufata amashingo reka reka buri kanya aba yiteguye pa skate yo rero skate birashoboka ko wayiga ukuze kuko nanjye byambayeho nayigishijwe n'umuhungu wanjye the hero master ibindi wenda nabwiye ku ndirimbo nakoze hari indirimbo nakoze 2010 nayikoranye na Pastor P umusaza cyane respect nikorera kwa Franco video 2010 muri Narorodi se urumva se sindi sogokuru ko turirimbire abana batoya bazabakoraho abagore b'abandi bazabakoraho bibashuka ko mubitayeho ya wihohote ya Fro ya mbere yavugaga ngo uri umugabo wubatse ufite uwawe utatiye igihango wahanye n'uwawe amasara gushuka dorota y'uwawe uhuye n'umugore wakowe n'undi uzongwa n'iriyatiyo ntateye nk'abandeya ya ntateye nk'uwanjye urarahira uratse muti nta wundi utangira gutanga impano ndetse n'ibindi henduka ufata icyemezo cya kigabo ukimara kumva inama ya Fabu na Ngabo maze ubere ingero abandi bagabe ya buri izo nazo hari n'izejo bundi rwose who's the lucky like me who's the lucky like me I'm the one and only I'm the one and only I sing it up yeah, who's the lucky one? PM, zanyi another one. You the lucky one. Mumu timu zuri number one. Sinza guhisha, sinza pishisha, nza kujiri number. Wewe. Na hatu nusa kukupa wa achira. Ay, kareka na hapa ajira. Na ujia. Iviteko. Nijia. Jiri viteko bja achi nyargoa. Nijia, ujia achi nyargoa. Ariko se pa aburi ya, pa hasa. Singhizi hali. Ukaji umoso, ukaji urjo, ukaji nyuma, ukaji be. Ino ngejo ngivu. Nabyo byaba tubishatse ubwo nta kindi kintu gishobora ikihe kintu igisigira ako kantu karakungufu ariko kabaye ubwo na imbere kungufu nta kintu batizeho karate yagiye niyo karate nayo babwiye nawe yeretse agatekinike basikete nabyo ndabibabwira ko wayiga unakuze byemewe kereka nko koga sinabigiye bibabwiye muri siporo mu mikino nigisha muri siporo harimo no koga koga kuri aho ngaho uri umwana w'umusore umwana w'u Rwanda rufite vision utazi koga ubwo amazi nakujana uzamera nka murera nyine uzaje uragenda nyine bazaje baragucuri ako karirembo ariko ako ari uriya mwana w'umuhungu ntazankubita abagushisha iyi ndirimbo ibintu by'ikirere reka nze ndebe hari nk'indirimbo ukunda kuvuga ngo uzazurebe u Rwanda rw'abanyarwanda ni ukuri kw'imana kandi ni ukuri nk'indi mpano iri mu kirere kubera iki narumva nk'umunyamakuru w'umurera kandi ko bariho nabo bizi ukajya kumva rwose nka forward yicaranye n'umupeti w'umukiga uri aho ngahe kaje avuga rwose Manchester United igiye gucakirana na Liverpool ibintu neza bigiye gukubita aho ngaho kuri stade Olympiade uri kumva
ni bande bari mwizamu ndabona hari Rashford apa Rashford ndari wo mwizamu akinaga ku 9 wacana aho ngo ni hitamenya ko ari umukiga iyo batangiye kwemeza kuwemeza kugira ngo akwemeze yivuze amafuti nkabiri avuga ngo go ngo magaze solution sport ahita gukubita ati tubura zibye bukuye mwizo magazine tubanze tuvuga igitego cinjiye umukiga niho kumenyera nyine we nta bintu byo kujaraja hijya no hino reka reka agenda straight guca akaba arageze ndakubesha singa ngwe nari ko sehuza bamwaje mwanje ewe nawe no muzi kuraje wakwitaga de niko ubunyeze ko oya navuga iki kiga we vuga icawe cyane weze nje ndakubwiye ngo umukiga ubu buri we nyine burede umwami nga yanje mwamwumvise ngo ngo ni umwami na uri umwami w'ibiki wibishwe n'ibisiga umwami w'abami ariko rwanda we mwaragowe icokora ko mbabwire haro shari hano hari umwami na umwami ngo ngo ni umwana w'umwami ra kandi imisatsi ndi kubona yaramwereyeho aga kantu ko kogeza ugiye sini ntibikira ugeza nyine umupira igitego kijyemo bya sini nguko mubiza ngaha kuri stade gorogota ibarizwa muri Nyagatare sogokura akaba ari we uri kuri mayike ni ikipe ya Nyagatare FC yahuye n'ikipe ya Nyarugenge ese biraza kumera gute ni bwo mukino tugiye gukurikirana mu by'ukuri nguko bireba mwizamu harimo Godfrey mu izamu rya Nyagatare harimo Godfrey kuri kabiri harimo Rurangirwa kuri gatatu harimo Joni Kanenda wundi uri kwikina uretse asimwe asimwe rero niwe uri kuri kane nyugariro yabo ninde uyu nguyu yitwa Mucyo naho mu ikipe rwose ya Nyarugenge ndi kubona amazina ndago namenya ngo harimo Jay Squiza JC JP JDC ibyo ngibyo rwose mwagira ngo ngahuye na gatari akangaha kumusifuza hushemo mu gihuha mu mupira guratangiye asimwe n'umupira asunikiye Godfrey kwa ngubana ngo n'umupira aragiye akase JC akase JDB akase Gugudu aragiye ngubana arateye igite Nyagatare FC ikabitsinze igitego njundura ziranyeganyiza ndetse ziranashwanyuka mu by'ukuri bandu bacu rero ubwo umupira yewe reka mbanze nywa amazi haro bita bebi aya janda bita si kimwimizi nawe kuri kujuranye ikoreza amaboko iki se kandi nanonera iki se ntabwo none se ko itariki sevuze deti twayisohoye ubukwe n'ijyari nje kandi uri gutuma amafaranga rwose ngangiriza dore natangiye no kuja ndigurira utwenda twa deshire nanje rero ibintu by'ubukwe nabivuyemo kuva aho bazaniye ya gahunda ya ndagiko na nta myaka ijana rwose sevuze deti y'ideretingi ngo ngwiki akoroka ngo ubwire rero kango ubwire sheri umaze kwigira inyatsi neza ubuzajuraje iyo bigiye ejo bundi warambwiye ngo uri kuri Hosea ngo uri kumva ngo deri ya Hosea none nkubwiye ngo tuje mu murenge uti yego umbajije ico mfite ngikweretse ko ngifite nyine none ngo ndagikwe uremeye uragiye izina ry'Imana nanjero kasigara ngora ku mutima ku buryo ibintu byose nahinduye ndamyaka ijana ndagikwe sha umva kango ubwire sha upfuye uhagaze kigarira kwangije burundu kandi ukiri canza gwe ibyo bintu nta wabigiraga utangiye kubigira ruko utangiye kwitukuza mu iminsi aya yewe nushaka kukupe noneho nandi bwirwe ndagusezera ayikamana nuko abagore bacu bagiye gadisi